ni syndicat de travailleurs aux services des droits humains ngerekereje mu kinyarwanda bwo navuga ko ari nka urugaga rw'abakozi bakora cyangwa se baharanira uburenganzira bwa muntu sendika wundi uko ibiteye iberaho kugira ngo ifashe mbere na mbere abayigize ubwo ni abo bakozi n'abo bantu baharanira uburenganzira bwa muntu ubwo nicyo kintu cyambere ibigamije cyakabiri ibigamije nukongera nyine ubushobozi bw'abo bantu baharanira uburenganzira bwa muntu mu kazi kabo cyagatatu nukurengera inyungu baba bafite no kuvuga dufate se barakora aho bakora bakora gute bakora mu buhe buryo bafite ibyangombwa byose ese bafite bahabwa ibyo bagomba kugenerwa ese nta ngorane bahura nazo mu kazi bafite nibahura nazo sendika yabafashite kugira ngo babisohokemo ese abo bagomba gukorera babona serivisi zabo neza kuko icyo tuba tugamije no kugira ngo bakorere bikorere ku giti cyabo kandi banafashe n'abagomba gufasha babikora neza ku buryo bwa kinyamwuga ariko amasendika by'umwihariko mu Rwanda bakunda kuvuga bati sendika kumva ngo hari sendika y'abakozi sendika y'abaharanira uburenganzira bwa muntu bakavuga bati sendika mu Rwanda zirasa nkaho kamaro kazo katagaragara uyu munsi cyangwa se zirasa nkaho zisinziriye icyo muracyemera mwebwe ntabwo nyemera kuko ntasinziriye n'abantu turi kumwe ntibasinziriye ahubwo wenda wavuga uti ese wenda wenda bafite ubushobozi wenda bwo kubikora wenda ubushobozi bushobora ku wenda kuba bukeya ariko ntabwo ari gusinzira kuko burya nanone buri sendika ibifite ibyo yiyemeje gukora ibikorwa ibarashyize muri gahunda ariko ntabwo wavuga kwisinziriye ahubwo wenda wa kitse wenda umpaye urugero ahubwo nge navuga yuko zikora ibyo zibashije gukora biri mu bushobozi ziba zifite kuko ubushobozi nanone burya butangwa n'abanyamuryango utangwa n'aba syndicalists niho batanga ubushobozi kuko zibishwaho n'amakotizasyon ni misanzu batanga abanyamuryango iyo misanzu rero niyo yabafasha gukora ibikorwa imisanzu ibaye mikeya n'ibikorwa biba bikeya nicyo bisobanura rero bakora ibyo babasha gukora cyukora ingicyo uko mbizi nuko mu bigo hagiye harimo amasendika kandi ayo masendika akagira ibikorwa akora byo kuvuganira abakozi kubakoresha kubavuganira mu biganiro ndetse bakunda kujyana na leta cyane cyane ibiganiro biganisha ku mishahara ibiganiro biganisha ku mibereho myiza nko kwivuza ibintu nk'ibyo murakoze namwe.